Ari muri Canada yambwiye yuko yarari mu nzira yarari Vancouver ariko yerekeza Toronto ariho hari n'umuryango arako iki muri Canada kandi ko yakabaye niho hari na family ari kumwe na family ntago yagiye wenyine ariko muri Canada niho hari gushakira ibyangombwa biza byo muri Lettonia muri ya kipe nyine ya Riga yo muri Lettonia yamaze kuko mwifuza ariko ibyangombwa byari bitaraboneka akaba ariko kombaza kwishakishiriza hariya ariko twumva ikiganiro kigufi mwagiranye anyumuza ibyo kugaruka muri Rayon Sports nitwa Karibe Imenyimana Bonfils ibintu bari kuvuga ko ndi mu Rwanda sibyo wapi sindi mu Rwanda ndi muri Toronto niko nashaka kuvuga ariko muri umwanya ndi Vancouver na famili ndi kumwe na manager wanjye twarazananye kuri ubuzima bwino bumeze neza nta kintu umuntu agaya ndabandanya imyitozo nkuko bisanzwe hari procedure ariko baragira kugira shikendonga na perimi de travail direct nizo zanibeje nizo ndi hano nakubwira ndonge na visa yo gukomeza muri Letoni kuko uciye ngaha na visa bagusaba ni travail document bagusaba tu isanzwe imerezi yari yuko je nagarutse sibyo wapi petetre n'abantu bifuza kumbona ngaho ariko wapi na ekipe niyo muri procedure ya buri kintu cyose kikukiraga hano yaba ahantu nashikiye yaba ukuru mbayeho ni ekipe no kunshakira ibyangombwa ni ekipe byose bikira bikora ibintu bivuga ko cyewe naje mu Rwanda ngo hari abambonye barabeshe kabisa sasa meti okay muramwumva rero nyiri ubwite ari nyomozi ati wenda abona abashaka kumbona iyo ngiyo ariko izo email nta ati icyo gihuha rwose nta birimo ntaho gifuriye n'ukuri rero nyine mwumve ko ahubwo mukomeze mumusabire ibintu bizagende neza ajye muri Lettonia ajye gutera umupira ku rwego rwo hejuru ubwo Karebo ntaho hari ubwo rero wa mwene wabo wundi w'umurundi Jiro Yemwengu nawe ubwo nyuma y'uko abarundi basezererewe basezererewe muri kane batinye imyaka 20 biri kuvuga yuko bari bakiri muri Niger kubera ko babanje guhinduza amatike yabo y'indege biri kuvuga rero ko azagira Bujumbura kuwa kane kubera ko bazabanza baci Bujumbura n'ubundi no kuvuga ngo uriya musore byibuze abareba bamutegereze nko kuwa gatanu ariko muri turu byo azaba yahageze.